Muri iki gihe mu mashuri abanza mu Rwanda hose harimo gutangwa ibitabo byo kwigiramo ikinyarwanda. Ni ibitabo bitangwa na REB ku bufatanye na USAID binyuriye mu mushinga wa USAID Somumenye. Ibi bitabo byo kwigiramo no kwigishirizamo ikinyarwanda bitangwa mu mashuri ya leta nafashwa na leta mu mwaka wa mbere, uwa kabiri n'uwa gatatu, bikaba biri mu bwoko butanu bw'ingenzi: igitabo cy'umwarimu, igitabo cy'inkuru zisomerwa abanyeshuri, igitabo cy'umunyeshuri, udutabo turimo inkuru abanyeshuri bisomera, n'udutabo tw'inkuru zoroshye cyane zitangirirwaho mu kwiga gusoma ikinyarwanda. Reka twibande ku gitabo cy'umunyeshuri. Iki gitabo kirimo gutangwa ku buryo buri munyeshuri wese ahabwa igitabo cye. Turi kumwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi, Dr. Irene Ndayambaje, akaba agiye kugaruka ku mpamvu ibyo bitabo bitangwa kuri icyo kigero, maze atwereke n'imikoreshereze inoze REB yiteze kubona ishyirwa mu bikorwa kuri buri kigo cy'ishuri mu Rwanda hose, kugira ngo umusaruro ugamijwe wo kuzamura umubare w'abana bamenya gusoma ikinyarwanda badategwa uboneke. Dufashe umwanya tugira ngo tubakangurire mwebwe abayobozi ku by'amashuri ndetse n'abarezi n'abandi bafatanyabikorwa mu burezi gukoresha neza ibitabo ikigo cy'igihugu gishinzwe uburezi mu Rwanda REB cyashoboye kugeza amashuri yose ya leta ndetse nafatanya na leta kubw'amasezerano. Ibyo bitabo kaba ari ibitabo by'ikinyarwanda umwaka wa mbere, uwa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Ibyo bitabo mu by'ukuri bigeze aho buri mwana wese aba afite igitabo cye, akaba ari urugendo tugezeho. Navuga bisabye ko mu by'ukuri habaho gufatanya mu buryo bukomeye. Uru rugendo rero kuba turugezeho, turabashishikariza kugira ngo mwebwe mutukurikiye, mwebwe barezi, mwebwe abayobozi b'amashuri, kugira ngo ibi bitabo bigiye kuba ibyo kubikwa, ahubwo bibe ibitabo bifasha abana gusoma, bifasha abarezi gutegura amasomo, cyane cyane yuko hejuru y'ibitabo bigomba guhabwa umunyeshuri, bigomba guhabwa abarimu, harimo n'ibindi bitabo bifasha abana gusoma inkuru zitandukanye. Ibi byose mu by'ukuri rero bije gufasha kugira ngo dushimangire yuko abana bacu bakeneye kumenya gusoma neza ururimi rw'Ikinyarwanda, cyane nko kumubizi kumenya neza ururimi ni n'umusingi wo kwiga neza izindi ndimi mvamahanga. Ikindi kintu dushishikariza mwebwe abayobozi b'amashuri ndetse n'abarezi mufite mu nshingano ibijyanye n'uburezi, navuga yuko ari uko tubasaba kugira ngo ibitabo mujye mubitiza abanyeshuri mu gihe babikeneye, kugira ngo mu by'ukuri barusheho kwiyungura ubumenyi, cyane yuko kwiga bitarangira igihe umwarimu ari kwigisha. Umwana bakeneye mu by'ukuri umwanya wo kugira ngo afate umwanya we, kugira ngo akurikirane ibyo mwarimu yamubwiye, cyangwa ashobore kunonosora cyangwa se no gusoma birushijeho ibyo aba yaganiriye na mwarimu mu gihe isomo ryatangwaga. Ikindi dusaba rero ni ukugira ngo umutungo nk'uyu nguyu baba abanyeshuri, baba abarezi ndetse n'abayobozi b'amashuri bazirikana yuko uzanakoreshwa no mu gihe kizaza. Ariyo mpamvu dusaba yuko ibitabo mu gihe birimo gukoreshwa bikoreshwa neza, kugira ngo n'abandi bana tuzakira yaba umwaka w'amashuri utaha ndetse n'indi zaza nabo bazaze basanga bigifashwe neza, kubera yuko ni umutungo ukomeye waragiye muri ibi bikorwa. Twifuza rero ko mu by'ukuri nubwo bigenewe abanyeshuri kandi bagomba kubikoresha koko, ariko no kubikoresha bitavuze kubyangiza. Kimwe mu bintu bifasha kugira ngo gahunda nk'ingi ikomeye mu burezi igerweho ni uko abafatanya ibikorwa bibanze baba bayizi neza. Ubu tuvuga rero abashinzwe uburezi ku rwego rw'akarere, ku rwego rw'umurenge barahuguwe ku buryo bwo gufasha cyangwa se gukurikirana ko abana biga neza ururimi rw'Ikinyarwanda, ndetse ko n'ibi bitabo yaba igitabo cy'umunyeshuri ndetse n'icy'umwarimu bikoreshwa neza uko byagenwe. Turifuza rero ko aba bashinzwe uburezi bakurikirana ko iyi gahunda y'igitabo kuri buri mwana igenda neza, kandi ko n'abarezi bigisha ururimi rw'Ikinyarwanda uko byakagombye. Turanifuza kandi yuko gahunda ishamikiye ku itangwa ry'ibitabo, gahunda yo gushyira isomero muri buri shuri, nayo yakurikiranwa kandi igahabwa agaciro, cyane ko nk'uko mubizi mu gihe hariho amasomero rusange, noneho kubera ko buri mwana yabonye igitabo cye, noneho kubera yuko na buri cyumba cy'ishuri cyanahawe ibindi bitabo bifasha abana gusoma ndetse no gukunda gusoma, byabaye ngombwa ko hajya isomero ritoya muri buri shuri.
turashishikariza rero abarezi abazigo by'amashuri kugira ngo ni gahunda bayigire yabo. Murakoze. Turamushimiye cyane umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi REB. Ni iby'agaciro gakomeye cyane kuba buri mwana afite igitabo cy'Ikinyarwanda yigiramo gusoma adategwa kandi mu Rwanda hose. Turizera ko nk'uko umuyobozi yabisabye abo bireba bazakora ku buryo buri mwana abone igitabo cye nk'uko byatanzwe kugira ngo agisomere ku ishuri no mu rugo. Dushimire cyane umuterankunga USAID wafashije REB kugira ngo ibi bigerweho. Tubibutse ko USAID somumenye ari umushinga wa Leta y'u Rwanda ushyirwa mu bikorwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere uburezi REB ibitewemo inkunga na USAID. Uyu mushinga ufite intego yo kuzamura umubare w'abanyeshuri bamenya gusoma neza ikinyarwanda badategwa mbere yo kurangiza umwaka wa gatatu w'amashuri abanza, kuko ari byo bibafasha gukomeza kwiga izindi ndimi n'andi masomo yose neza. Ibi bikorwa by'uyu mushinga bigera ku mashuri yose ya Leta nafashwa na Leta afite icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza mu Rwanda hose.